Ikibazo cy'umutoza Francis Haringingo na Kiyovu Sport kimaze kugera ku rwego ruhambaye mu minsi mike. Uyu munsi byarenze kuba ikibazo cy'umutoza, byageze mu mategeko ahambaye ndetse mpuzamahanga. Ese Haringingo ni umugambanyi? Ese azishyura amafaranga Kiyovu? Ese ararengana uyu mugabo yarishyurwaga neza se muri Kiyovu? Akanama ka FIFA kazagena uwishyura. Muri iyi nkuru reka turebere hamwe ibyaha Kiyovu yareze Francis Haringingo muri FIFA. Turarebera hamwe ariko ngo biramutse bimuhamye yahanishwa iki? Amategeko ya FIFA avuga iki? Avuga iki? Reka turebe icyo amategeko ya FIFA avuga. Mu makuru ahari nonaha nuko FIFA yamaze kwakira ikirego kivuye muri Kiyovu Sport kuko cyatanzwe mu kwa kane ejo bundi tariki 2. Wibuke uyu munsi turi tariki 6. Araregwa gusesa amasezerano, bakavuga ko yabikoze mu buryo butemewe. Haringingo aregwa guta ikipe ya Kiyovu nyamara amasezerano yasinyanye nayo atarangiye. Bivugwa ko yagombaga kurangiza cyangwa se kurangira mu kwa gatandatu mwaka wa 2026. Ibyo ngibyo byo twese turabizi, ariko nubwo bivuga ko Haringingo yari yaratanze ibaruwa yegura kubera impamvu ze bwite, anasaba Kiyovu kumwishyura ahasigaye, ibi Kiyovu irabihakana. Bamusabye gukora inshingano ze akava muri ibyo. Niba Francis Haringingo hamwe n'amakosa Kiyovu imurega, ingaruka zagera no guhagarikwa ku butoza. Amategeko arimo ya FIFA avuga byinshi kuri ibi. FIFA Regulations on Status and Transfer of Players (RSTP) provisions added in Annex 8 ibireba abakoci cyangwa se abatoza. Umva icyo bavuga. Agomba kwishyura impozamarira. Mu mabwiriza ya FIFA, igihe umutoza ahagaritse amasezerano nta mpamvu, agomba kwishyura impozamarira ikipe yataye. Ashobora gutegekwa kwishyura amafaranga asigaye yagombaga kwishyurwa mu masezerano. Ayishyura ikipe, ibi birimo umushahara ndetse n'uduhimbaza musyi yagombaga kuzahabwa uturutse ku itariki yatayeho ikipe. Mu mategeko, ufite ikosa abagomba kwishyura uruhande rwahemukiwe. Haringingo nahamwa no kuba yarashesha amasezerano nta mpamvu ifatika, agomba kwishyura ibyangiritse. Dukwiye kumusengera. Dore uko kwishyura bikorwa. Itegeko rigena amasezerano nk'ubwemere cyangwa se ubwemere bwo gukora no gutanga serivisi. Kuva Kiyovu yari mwitezeho gukora kugeza mu kwa gatandatu uyu mwaka, kugenda tunguranye biborwa nk'igihombo ku ikipe. Baba bagomba gushaka undi mutoza, ibyo bikajyana n'amafaranga yo gusinyisha undi mutoza bitunguranye. Niyo mpamvu rero we cyangwa se ikipe yagiyemo, yaba Rayon Sport cyangwa se yaba Rayon Sport, nonaha bagomba kwishyura Kiyovu amafaranga angana n'imishahara yakagombye kuba yarahimbwe yaba yaragumye mu masezerano, agahabwa Kiyovu ayo mafaranga. Akenshi umutoza siwe wishyura, ahubwo ni ikipe yamuguze. Akenshi iyi kipe yemera kwishyura amafaranga ku ruhande rw'umutoza nk'igice cy'amasezerano. Gusa hari ikibazo. Rayon iramutse isabwe kwishyura amafaranga aremereye cyane, bishobora kwangiza bije yabo bari baragenye. Igihe cyonyine Haringingo ariwe wakwishyurwa n'igihe yakwerekana cyangwa se yakwereka FIFA ko atishyurwaga na Kiyovu neza mu gihe cy'amezi menshi akiri muri iyi kipe. Iki gihe ameza azahindukira ubundi amurebeho. Kiyovu izahita isabwa kwishyura Haringingo imishahara yose kandi n'impozamarira, icyitwa constructive dismissal compensation. Amasezerano yasinye aba yararimo ko agomba kwishyura ikiguzi igihe yagiye mu ikipe ya mukeba. We cyangwa Rayon bazasabwa kwishyura aya mafaranga. FIFA ihita ikuramo amafaranga yose ikipe yari igufitiye nk'umwenda mu mafaranga ugomba kwishyura, ubundi nawe asigaye ukayishyura ikipe. Bivuze ko koko niba Kiyovu itarishyuraga Haringingo neza, ibihano bye byagabanuka. Gusa nubwo bitabaho kenshi ku batoza, FIFA hari nubwo yahanisha Haringingo ibihano bikomeye biramutse bigaragaye ko Haringingo yasize ikipe mu bihe byari bigoye cyane mu mikino ikomeye. Ahita ahagarikwa kongera kugira ibikorwa mu bikorwa bya siporo agiramo uruhare, harimo umupira w'amaguru, imyitozo n'imikino mu gihe cy'amezi 4 kuri 6. FIFA ishobora guhagarika kuba yakongera kuba yajya mu yindi kipe na Rayon ubwayo irimo kugera igihe yishyuye amande cyangwa se ikirego kivuyeho.
hano hari ikibazo gikomeye kuri Rayon. Rayon nibigaragara ko yatumye Haringingo ati ikipe Rayon yishyura ibihano kandi n'umutoza nawe ubwe akishyura ubumbi nyine. Ikipe iki gihe ibishobora no guhagarikwa kuzongera kugura abakinyi, ndetse ibyo bikaba mu bihe bibiri ikipe iba yemereye kuguramo abakinyi nibura ibyitwa transfer windows. Muri Kigali haravugwa cyane icyaba cyaratumye Haringingo atakiyovu ko yaba atarishyurwaga neza, ndetse iki kiri mu bintu bivuga ko abanyamategeko be ba Haringingo bazireguza. Abyerekanye n'ibihamya yatsinda ubundi akaba ariwe wishyurwa. Abantu bamwe bavuga ko ibi ari urusimbi Kiyovu iri gukina, bakavuga ko Rayon yemeye ikemera kwishyura Kiyovu amafaranga ya transferi, bashobora no kuvanaho ikirego. Ese umutoza yemerewe ubundi guta ikipe mu bihe bigoye bya shampiyona akajya mu ikipe ya mukeba? Ibi byatangiye ubwo Haringingo asubiraga muri Rayon. Yagiye muri Gikundiro mu kwa gatatu ejo bundi tariki 31/2026 asimbura Bruno Ferry. Yamaze gukorana imyitozo ya mbere n'iyi kipe bitegura umukino wa 26 ubwo bagombaga guhura na Gicumbi FC. Abafana ba Kiyovu barahemukiwe cyane kuko Haringingo yakoraga neza, usibye ubukene buvugwa muri iyi kipe ya Kiyovu kuva iyi sezo yatangira. Mu kwivana mu bihombo Kiyovu igeze kuri isinyisha umutoza El Hadj Malik Wade nk'umutoza mushya, niba bitanarangiye ahubwo. Ibiganiro birakomeje kugeza ubu, n'itangazo cyangwa se itangazo ry'igikuba ryanasohoka umwanya wari wose. Malik Wade asanzwe amenyerewe cyane mu maso y'aba Green Baggies, ni ukuvuga Kiyovu Sport, kuko yakoze nka assistant n'umutoza w'inzibacyuho niba ariko twabivuga muri sezo ya 24-25. Yafashije iyi kipe rwose, usibye kuba ubwo aheruka kwirukanwa byaraturutse ku kuba yarasibaga, ndetse ugusiba kwe kukaba kutaramenyeshwaga. Haringingo ngo yaba yarataye Kiyovu ahuza ubukene kuko batishyuraga neza, we yavuze ko ari impamvu ze bwite, ubwo abayigiriye muri Rayon. Kiyovu ngo igombe kubitishyura neza. Ese Rayon izahanwa cyangwa se umutoza FIFA izamwereka impuhwe nkeya? Ese Malik Wade azashobora gutuma Kiyovu iguma mu ba mbere batandatu, cyangwa se amateka ye n'iyi kipe azisubiramo? Ku munsi wa match wa 32 Kiyovu izahura na Rayon Sport. Iyi match yamaze kwitwa injyana muntu kubera ibibazo Rayon na Kiyovu bafitanye. Kiyovu yo isa naho yizeye. Uko biri kose, niba nkurikiye ukunda ibiganiro by'imikino n'amateka y'abakinyi, ni hano bikurikira rero. Niyo mpamvu rero ibuka kandi like kuri iki kiganiro, ukore subscribe kuri channel yawe, nibwo uzajya ubona ibindi biganiro tubagezaho, ibiganiro bibigisha buri munsi. Nitwa Samuel Mugisha, naho utaha birihutirwa ibyo ngibyo, nimukore subscribe.